ubundi umugabo nyamugabo ashaka ikizamuhuza n'umugore byiteka, ari we mwana. urumva buriya umugore iyo ugiye kumusaba ukamukwa ukamugeza iwawe, burya asigarana ideni ryo kugira ngo aguhe umwana, akavuga ati ibyiza umugabo yankoreye, ibyiza uyu musore yankoreye akankura iwacu, burya ideni. Niba hari ikintu kibaho kibabazwa nuko buriya nturako abagore birirwa bajya kurega abagabo ngo ntahahiye umwana, ngo ntagize gutya. Buriya rero hari ushaka kwibaza, umuntu agiye kumurega kandi wenda bamaze imyaka 5 batabyara, umugore yagiye mu bapfumu, niwe wivuzaga, niwe wararaga arira, niwe wari ufite ibibazo birenze iby'umugabo. Ubwo umugabo aratuje, yamara kumubyara umugabo yamwima iposho akajya kumurega. Rero niba abapasiteri bo muri iyi minsi wa none nabo ubwabo batakimenya ubupasiteri ari indambi zibashyira imbere, uzamwubaha ute? Umuntu yiyuba, icyo kintu urakivuga cyamaze no guta agaciro kera. Aho iyo uvuze umupasiteri uhita wumva imbobo, uhita wumva ingegera, uhita wumva umujura, urumva, uhita wumva marine. Mbese uravuga umupasiteri ugahita wumva ibintu bibi byinshi cyane. Ari bose ariko urumva barahari bazima. Ikaze kandi ndabifuriza kumererwa neza mudukurikiye mu bice bitandukanye, waba dukurikiye uri mu Rwanda cyangwa mudukurikiye muri hanze y'u Rwanda. Bayikaze mwakoze subscription ku Rugendo TV ndetse no kuri Uwamahoro TV, ubwo tubana umunsi ku munsi ku biganiro n'inkuru tubagezaho hano baze kubabwira yaba ari ku Rugendo TV ndetse no kuri Uwamahoro TV. Njye nitwa Nepongo. Ikaze uri mu Rwanda, uri hanze y'u Rwanda, diaspora muri rusange, abanyarwanda, abarundi, abagande, Tanzania ndetse n'abanyamurenge, abanyamasisi, muri benshi mukunda kandi mukurikira ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi, muraba agaciro cyane. Mbaye ikaze rero mu kino kiganiro, gushimira aho utanga ibitekerezo umunsi ku munsi hano ku Rugendo TV no kuri Uwamahoro TV. Meze neza Jennifer? Njye nitwa Nepo. no kunyibwira birimo se. Njye nitwa Jennifer. Umuntu udukurikiye aba dufunguye none ikiganiro. Ni ngombwa ko mwibwira. Ego ko ntago nabivamo njye ibintu ko bujya ko ikiganiro kijya kurangira umpamagaye nk'inshuro 10. Birakubangamira se? Reka mva ntibimbangamira, noneho n'umwana wanjye muto yanjye kumva ngo niko Jenny. Umwana ahamagara umubyeyi se? Ego ko aracyamamagara mama se? Umwe mutoya? Kare. Ahamagara Jenny. Ahamagara Jennifer rwose. Ntabwo mva bikubangamiye se? Oya ntacyo bimbangamiye. Kubera iki se guhamagara mu izina? Nibyo biganiro nyine abareba kumva bavuga Jennifer. Kavuga ati kuki nge mwita mama. Uri amahoro? Sha ndashima Imana. Umunsi wo ku itariki 14 se urawuzi? Ntawo nzi. Ntabwo uzi kiba itariki 14 z'ukwa kabiri? Ntacyo nzi. Z'ukwa kangahe? Z'ukwa kabiri. Tariki enye? 14. Ntabyo nzi. Ntabyo nzi pe. Abanga umunsi w'abakundanye. Abakundanye bahise ni mama na papa, ni umwana na nyina, ni umwana na se, bimeze bite? Abakundanye umugore n'umugabo cyangwa se abafiyanse? Ntabyo rwose, singiye kukubeshya, ibyo bintu nabimenye umwaka washize. Nibwo namenye ko uwo munsi ubaho. Kubera iki se uyu munsi utabimenye? Ikibazo ntabwo menya ngo itariki ni iyihe. Nk'ubu nturakuyimbwiye, ntabwo njya menya, gusa najya kubifata mu mutwe. Ariko mwajya mumenya ko umuntu aba yifitiye n'ibisazi mu mutwe, n'uwo simeruka kujya kwivuza. Njye njya mfata igihe nkajya guca mu cyuma nkareba ko nta nsinga zahambutse. Ukajya kwivuza ibisazi? Nkagendera. Aho se bajya basanga ubifitira? Njyewe byabura se? Genda n'ibisazi. Ntabyo bajya bansangamo kandi njye mba numva birimo. Ni ukuri. Bumva umutwe arimo nk'ibisazi? Oya, hari ukuntu agasinga gahambuka kagatandukana wenda n'akandi ugasanga iyo ugiye hakiri kare nyine barakurebera. Kandi buriya rero urebe ikintu gishekeje, abantu bazi ko indera ahajya y'abasazi. N'ubundi hajya abantu bafite uburwayi. Reka mu mutwe siko umuntu aramutse abyumvise uzi abantu baba aribo b'abasirimu baje kwivuza. Baje kwivuza iki? Baje kwivuza umutwe bisanzwe.
Derase? cyane. None se ni hehe handi wacamo muri sikaneri? Usibye ko na CHK hari, ariko se ni hehe handi wajya guca kugira ngo urebe ko mu mutwe wawe hameze neza? Ubanza kujya Indera? Oya, Indera ntabwo hajyayo abarwayi bo mu mutwe. Ubundi se utarwaye mu mutwe buriya ni Indera. Usibye ko ibisazi bitandukana. Uriya munsi rero ku 14 umunsi w'abakundanye, ubwo umutware bataragusohokanye yarakuye kujijishije, urabyemera, ariko nawe ntabyo wari uzi. Reka njye ntabyo nzi. Nawe wari kubizirikana? Nkamusohokana se? Yego komanda. Twe turashaje reka. Oya, nta myaka ibigeneye. Imyaka yari yose. Ubwo butaha tuzabyubahiriza. Uzanyibutse. Nimba nkiriho. Uzaba ukiriho ntaho uzaba waragiye. Uzanyibutse rero. Uyu munsi tuyoganira ni byinshi bitandukanye, bazi iminsi ashize yatambutse iminsi ugata myinshi cyane, tutaganira ku nkuru n'ibiganiro bitambuka ku mbuga nkoranyambaga, ndetse n'ibyo nawe wifuza kuba wasangiza abanyarwanda, cyane cyane byubaka sosiyete dutuyemo tubamo umunsi ku munsi. Reka duhere ku majwi yagiye hanze, yafashwe n'uwitwa amajwi ari kuvuga ari y'uwitwa Pastor Mutesi ndetse na Sandrine. Ntabwo mvuga ngo afashwe nandi kuko ntabwo nzi uwo yafashe. Turaza kubyibazaho nabyo, aho uyu mugore byagaragara ko ari kwicuza ibyo yavuze, ariko akanga gusaba imbabazi, naho Umutesi akomeza akamubwira ngo uzasaba imbabazi. Abantu benshi bagiye mbona byandika muri commentaire zitandukanye ku kiganiro cyakutambutse kuri audio nabonye ku Ikaze TV Rwanda kwa Pastor Claude, aho ikiganiro cyagiye gifite iminota 33. Ubwo ni audio ya Pastor Mutesi ndetse na Sandrine wahoze ari umugore w'umugabo we uyu munsi, kuko akomeza kwivuga. Reka tubyinjiremo neza, tuganire n'ibindi byinshi bitandukanye tubize tuganira. Mbere na mbere, wabonye gute nakwiye tubyinjiramo cyane nyuma yuko twakoze ikiganiro gato cyane ko ari ukwihuta, twabiganiraho neza. Byakire gute kumva ko Umutesi yaba yarabanye n'umugabo basangiye, umugabo wari umugabo wa Lisa, wabanaga na Lisa? Ndashaka kujya ngenda mvuga kimwe kuri kimwe, ntabivangavanze. Ariko hari ikintu nshaka kubaza abarokore. Ijuru rizajyamo watsindiye irihe soko ngo natwe tujye muri ayo marushanwa? Ni wowe uzi gusenga, ni njye uzi gusenga, wowe urabeshya, wowe ubeshya aba diaspora, impaka ugasanga ziriho. Gusa ngiye icyo mbona cyo ni uko mbona yuko icyuya cyanyu cyatumye Imana ipfuka amazuru. Bagerageze rero bataza gutuma ipfuka n'amatwi, kuko hari abanyarwanda bakeneye kubana nayo umunsi ku wundi. Rero ntabwo nzi impamvu bajya impaka cyane. Ikindi rero, ariya majwi njyewe narayumvise nepo, ariko rero ariya majwi niba ari na Mutesi wayashyize hanze, ntekereza ko buriya anateye n'isoni. Rayira niwe ujya ukunda kuvuga ijambo rivuga ngo ese ubundi we yagiye? Rayira se? Rayira hari no kwa rutuntu amaze iminsi ahugiyemo. Komera ukari Marene se we wandebeye amafoto ubona arimo ra? Ase yamenye ko bwabayira, cyane yiboneye kuri statina. Ntabyo yamenye? Ntabyamenye. Na cya cyuya cyose yabiraga? Niko njyewe rwose mumbwire rwose niba, kuko nta kuntu yaba atari muri buriya bukwe, bibaho se? Ntabwo yagiyemo. Niba ntarabimenye ariko nzi ko ntabwo yagiyemo. Uze kureba neza asanga ari inyuma yabo. Ntabwo yagiyemo. Ikira bagiyemo Rayira barabimbwiye. Rero buriya Rayira ajya akunda kuvuga ijambo rivuga ngo uko inkende izamuka ngo ni kwirushaho gukora iki? Ngo kwerekana ikibuno cyayo. Sinzi niba narabyumvise neza. Rero ikintu ushaka kubaza nka Mutesi, umugabo yaramubonye, aramufite, afite itegeko rimurengera deja rimuvugira ko umugabo ari uwe. Njye rero numva ari ukwitesha agaciro kuba ari kuza gusubizanya n'iki n'aba bantu b'imihanda bavuga ibyo biboneye. Kuko ikigaragara cyo kinatwemeza ko uriya mugabo bahuye iminsi 2 wa gatatu bajya gusezerana, nuko nawe byamutunguye. Ariko ubwo uzi kuba wicaye aho ngaho ukabuze kujyanya agashya mu bantu, ukabuze ko ari nka surprise ubakoreye, wajya gusanga ugasanga indaya za Kigali zose zizi wa mugabo uzanye. Ahubwo nanjye wangiye ka nzamuzane hano rizambwire niba atamuzi. Urumva? Wasanga na wamuzi. Rero hari ukuntu umuntu ajya aho ngaho akiyemera
akavuga ati ngewe ibi mbese akumva ni nk'agashya agiye kuzanira abantu, yajya gusanga agasanga ntabwo ari agashya ahubwo ni akari gasanzwe. Rero ngewe icyo mbona cyo niba umugabo amufite aramufite, barasezeranye, ndi kumva kwirirwa aterana n'amagambo aba n'aba. Guterana n'amagambo rero ibi bisobanuye iki rero? Bisobanuye ngo uhiriye mu nzu ntahadapfunda imitwe. Bisobanuye ngo mbese ni kwa kundi abanyarwanda bavuga ngo washeshe ibitereko, yibutse ibitereko byasheshe. Kuvugana na Sandrine kuriya rero, iyo ukurikiranye ariya majwi, iyo ukurikiranye ariya majwi, wumva ko Mutesi aramuhatira kuza gusaba imbabazi. Ariko gusaba imbabazi wibuke neza ntabwo bikuraho ko Fredina yabanye n'uriya mugore. Kereka naza gusaba imbabazi avuga ngo njyewe narabeshya umugabo ntituziranye. Ariko igihe avuga ko baziranye, imbabazi yasaba ni amaburakindi. Ibyo wifuza ko gukorera aza kuvuguruza ni amaburakindi. Kereka ikintu cyonyine cyagufasha ufite ibimenyetso byerekana ko Fredina batari baziranye. Ariko igihe bari baziranye, natwe abanyarwanda tuzi kwisobanurira. Niyo yaza akavuga ati ntabwo njyewe twarabanye, iryo jambo ryonyine twarabanye, ibindi yavuga byose twe turabizi ko abakeba batumvikana. Abakeba ntibumvikana. Rero kumuhatira kuza gusaba imbabazi no kumutera ubwoba ngo umugabo arajya mu rukiko. Urajya mu rukiko se ujyanye iki? Ujyanye ko umugore yaje kuvuga ko wamutwariye umugabo? Sandrine rwose namubwira bikomeza kugupapisha hama ku ijambo wavuze, usibye ko niyo warivuga udakuyemo ijambo rivuga ngo Fredina simuzi, ntitwigeze tunabana. Ibindi byose bavuga byaba ari amaburakindi, byaba ari kwa kundi umuntu ahira mu nzu agapfunda imitwe, byaba ari bya bindi urumva Mutesi we icyo ashaka nyirizina ngiki. Niyo mpamvu nakubwiye ngo nta mugore utigurisha. Arashaka kutwereka ko umugabo we afite imitungo kuruta uko yatwereka ko umugabo we bumvikana. Shaka kumvikanisha ko umugabo wanjye ntabwo ari ingegera, namushatse afite imiryango 15, ntabwo afite imitungo, agiye gufata musaza wanjye agiye kumwereka imitungo ye yose. Nose abakene ntabwo barashaka cyane, nose ntibabana neza cyane. Ahubwo wowe ko ariyo bwabaga ubane neza n'umugabo wawe, nayo ibyo kutwumvisha ngo ntushatse ingegera. Abagabo b'abakene ni ingegera, ni ingegera cyane. N'abagabo mu bushobozi bwabo ni abagabo cyane. Ari uriya utwara ingorofani, ari uriya ugira guta n'utwara benzi, bose ni abagabo mu buryo bwabo. Urumva rero kutubwira ngo urakora uko ushoboye kose uzane Sandrine aza tubwire ngo Fredina ngo imitungo ngo yari ayifite ngo nuko atashatse kuyinyereka, ngo impamvu ngo njyewe ngo uriya mugore, urumva uriya mugore njyewe urumva ameze nk'umuntu wahungabanye. Kandi noneho ikindi cyongeyeho, uriya ari kumutera ubwoba bw'uko umugabo agiye kumujyana mu rukiko. Noneho yamutera ubwoba, wumvisemo akantu kavuga ngo ese uramfungisha bikumarira iki? Urumva ni ukuvuga ngo habayeho iterabwoba, ni naryo riri gutuma uriya mugore ashaka kuvuguruza ibyo yavuze. Ariko kuvuguruza ibyo yavuze ndagira ngo mubwire ngo nashaka azaze arambarare hasi avuga ati Fredina mbabarira, ntibizakuraho ko babanye, ntibizakuraho ko yabaye indaya ye. Ibyo bintu byo ntibishoboka rwose. Ibyo ngibyo uwumvise yarumvise. Ni ukuvuga ngo niyo wabivugurura akajana, ni hahandi mu myaka 3 bazabigucyurira ko watwaye umugabo w'abandi. Rero igisumba byose ni iki? Umugabo umufite ku ikofi yawe. Wikomeza kumera nka ya nkende ikomeza kuzamuka uko igenda iterera, izamura iki? Izamura amabuno yayo. Uko umuntu akomeza kuvuga niko akomeza gutakaza agaciro. Kuko ngiye buriya rwose nkurikije uburyo namufataga, nkurikije ayo audio numvise ko ari umugore uri aho rwose wa fake pe. Nahise mufatamo rwose, nahise mwambura agaciro yari afite. Kuko umuntu ujya ukajya gushakisha ikintu gituma abanyarwanda bumva ko umugabo wawe afite imitungo runaka, ushaka kumvisha ko umugabo wawe umugore mbese ni nacyo kimuhangayikishije cyane.
ni nacyo kimuhangayikishije cyane kuba twaramenye ko umugabo nta kintu afite, nta mitungo afite. nicyo ushaka se. hari akandi kantu numvise rero avuga karansetsa, aragira ati buriya Feredina ati njye nishinja ko natinze kumugeraho, niyo mpamvu ibibazo byose byamubayeho. none se abo wabanye mbere nabo wabamariye iki mwanya wo kwirukankira Feredina? baratandukanye nyine abo yatinze kumugeraho ngo amufashe iki, amumarire iki? atarasubiye inyuma ngo agarure n'ibyo yari afite abifate neza, hanyuma ukajya kwirukanyira kumva yuko ugiye gukora iki, ugiye uriya natinze kumugeraho niyo mpamvu ibi byose byamugezeho. buriya rero hari akandi kantu nabonye kuri Mutesi, yihangane njye ntabwo ndi mu bantu bakangishwa ko banjyana mu rukiko, ntabwo ngiye rwose mbarimo pe, reka. akandi kantu nabonye kuri Mutesi rero, umugabo usezeranye na Mutesi ari nayo mpamvu abo bagabo batandukana nabo, kuko buriya uko umuntu agenda wumva ibye ni kugenda ukusanya. nkurikije umugore wigeze kuvuga, aravuga ati njye najyaga mpamagara umugabo nkamubwira ngo ndashaka amafaranga y'ishuri, akoherezwa na Mutesi. witwa Diane. noneho uko biteho kwa ahangaha Sandrine aza kuvuga, yavuze kuri Feredina, ntigeze avuga kuri Mutesi. Mutesi niwe waje gusubiza, iyi saha ni nawe uri kubira ibyuya ashaka ko icyasha kiva kuri nde, kuri Mutesi, ku mugabo. ariko nyamara buriya ni nako ari kugenda arushaho gukora iki, kwerekana imico ye tutari tunazi. ako kantu rero kavuze iki? kavuze ngo umugabo usezeranye na Mutesi aba agiye muri gereza kandi abakatiwe burundu. urumva? abakatiwe burundu. hahandi biragaragara ko biriya avuga, tukabona ko ari umuhanga mu kuvuga, abishyira no ku mugabo akamushyiraho kondisiyo. hahandi afite umugabo, ntuzavugane n'umuntu atari njye ukubwiye kuvugana nawe, ntuzohereze amafaranga atari njye uyohereje. mbese ni ukuvuga ngo umugabo aba ari mu gafuka, aba ari nko mu cyumba ngira ngo yamufungiranye, akamubwira ati wowe akazi kawe ni ako kundongora, izindi kondisiyo, kandi nta mugabo mwashobokana ukora gutyo. ni nayo ngiye buriya nahise mbona ko ari nayo mpamvu atandukana n'abagabo. umugabo utakwinyagambura ngo amenye ko abana be agomba kuboherereza amafaranga akayohererezwa n'abakeba, ntabwo biriya ari urukundo, ni kondisiyo umugabo aba yarinjiyemo, za zindi zituma umugabo abona ko ibyo bintu atazabibamo imyaka n'imyaniko. agafata umwanzuro wo kwigendera. njye mbabwira ngo gufuha ntabwo byubaka, birasenya. kandi ntabwo byambura umuntu ingeso afite. ingeso umuntu afite azamburwa n'iminsi agezemo. hahandi abana n'inshuti nyinshi zidafite icyo zimumariye, hanyuma we wa wundi ugomba kumuba hafi, iyo ukomeje ukamuba hafi, za ngeso zicikaho bitewe n'uko iminsi igize ikimubwira. ariko ntabwo ashobora kuzicika kubera ko wamenye ko umugabo yagiye munsi y'igitanda, wamenye ko yaciye munsi y'urugo, wa mukozi kondisiyo, ugiye kujya ku isoko ujyanye n'umukozi kandi yari gusigara akora akazi ko mu rugo. kubera iki? kubera za stress zo kumva ko umugabo ushaka kugira ngo umufate bugwate. rero ntago byakunda rwose. reka kumugirira inama kuri iyi nshuro, Feredina, imbuto umugore yera nizo zimwubakira, ariko kwirirwa wirukanka ku mugabo, niba ashaka kwishyurira abana be, mureka bikorere kuri telefone yiwe, anabasuhuza, ahubwo niba ngombwa ajye no kubasura. ariko ntabwo uzajya muri kondisiyo zo kuvuga ngo njyewe nshatse Mutesi, mfite abana, Mutesi niwe ugiye kumenya ibya nyina w'umwana, amenye n'ibyande n'iby'abana. uri kumva ako kantu? iyo ni gereza ubakatira, ukabakatira igifungo cya burundu, byaba ngombwa rero bakakivamo. hari abatabishobora ibyo bintu. ko byagenze gutyo umugabo ataba rimwe na rimwe, hari igihe byagorana kugira ngo mwumvikane, kumva ko ikintu cyose azajya akora kizakibanza kunyuraho cyane. ntago byakunda, kandi nawe ugishyira mu bikorwa. ntago byakunda. icyo kintu ni nacyo ngewe mu bushakashatsi bwanjye nkurikije, buriya hari ukuntu ugenda ukusanya utuntu ureba.
rwose reka nkubwire njyewe ndahamya neza ko biri mu bintu bimutandukanya n'abagabo. Ashobora kuba afuha ku rwego ruri hejuru, ashobora kuba ariya magambo avuga yabwira abantu aragenda akayashyira ku mugabo we, aho kugira ngo amubere igisubizo cyo kumva ko umugore we ari mwiza, ahubwo akamubera ikigeragezo cyo kubona ko umuntu babana amubangamiye. Uravuga ukumva ko mbese ni we muntu uzi ubwenge, ukumva ko umugabo ntabwo uba agiye kuri wese agomba kubaza, wese agiye kujyamo iyo ariyo. Niba agiye Nyabugogo ni umuhungu wawe, ni imfura yawe, ni bucura bwa nyoko, nk'igiki cyawe. Umugabo wanjye twasezeranye, ni umugabo wawe mwasezeranye ko si bucura bwa nyoko uri kuyobora. Nta nubwo ari umuhungu wawe w'imfura. Buriya abagabo rero ntabwo bakunda stress. Reka ntabakunda stress, nabwo agira stress zo mu kazi ngo agire na stress z'umugore umubaza ngo uvuye ugiye. Okay, bibaho wenda wowe wowe uracyari n'umwana, urumva, ariko ejo uzashaka. Abantu batazi nepo rwose n'amashereka yacyari ku munwa, urumva. Ariko reka nkubwire, ejo wenda nawe uzaba umuntu w'umugabo, nawe ubwawe uri mukuru, ushobora kuva mu rugo ukavuga uti mada ngiye aha n'aha, atiriwe anabikubaza. Ariko igihe bibaye ngombwa kuba uzi ko zira stress zo kuba umuntu akomeza kubaza ugiyeho uvuye, igihe kigera ukamuca amazi cyane. igihe kiragera ukamuca amazi. Noneho buriya reka nguhe nk'urugero nepo, buriya umugabo ashobora kujya gusambana akagenda akaryama, yageza saa 5 ukajya kumubona ukamubona atashye saa 7 saa 8. Impamvu ataha ni iyihe? Impamvu ataha ni uko afite amahoro, atari butahe ngo mubaze ngo waraye ngo murare mu Rwanda. Ariko iyo azi ko muri burwane aravuga ati n'ubundi ndajya he, wakwirarira hano bugake. Ka kantu rero ko kubagira agatima kuko aho yararyamye, impamvu atashaka kugira ngo buke nuko yakoze ibibi, ariko aracyafitemo ka gatima ko kuvuga ngo reka ndeke gukabya. Rero ka kantu ko kuvuga ngo reka ndeke gukabya, hari igihe uba uri umugore mubi, noneho nako kagakuraho, nako kakavaho burundu, umugabo akaryama agasinzira, ahubwo bwanacya ntanakubwira ati madana naraye aha ngaha, urumva. Hari n'abakubwira ati buriya naraye mfunzwe, ribu yaraye injyanye, ati abantu barwanye turi kumwe, ati noneho baratujyana, ati nisobanura nyuma, urumva. Ati niyo mpamvu mpamagara agasinkwita. Urumva. Igihe kiragera umugabo akaguca amazi kubera kuvugagura cyane, kubera kondisiyo umushyiraho. None se buriya wowe ubona atari byo byatangiye? Mutesi icyo yavuze kuri uyu mugore Sandirena ni igiki? Ni igiki kimutera kuza kuvuga ariya magambo yose? Ntiyanamuvuze. Njyewe ubwo naba nzi ko mfite umugabo n'amategeko anyemerera ko ari umugabo wanjye, nkaza kwirirwa nsakuzanya nawe. Bwa bwiyemezi rero bwo gushaka kugira ngo babone icyubahiro bagishakira mu isoko, icyubahiro gishakira kuri iyi mihanda ya YouTube, ntabwo byakunda. Ntabwo byakunda. Ngiye kumera nka comment nabonye kuri iriya audio, abantu benshi batse ngo kuko twishaga ko nitugira ibibazo tugomba kubyihanganira, kubigumana, ndetse no kugira ibanga. Niba anagize ikibazo nkamenya uko ncyitwaramo, utagisakaje muri rubanda. Ati wowe bigenze gute ko ibyo watwigishije bikunaniye utangiye kubishyira hanze kurenza ibyo twebwe twatekereza? Nepo uko umuntu agenda avuga agenda atagaciro. Ubu ngubu nturebe uko tugenda tuvuga, utageze igihe kimwe ngo wicare ujye usubira muri bya biganiro uvuga uti ariko ndi gukora amakosa, reka ngerageze mu byo mvuga, ntazageze igihe ndengera. Erega buno ribu kubita duhamagara si uko turabere, ntabwo ari uko turabere, ahubwo nuko ibona bitarakomera. Ariko ubundi natwe turi mu mubare w'abagomba kujya he muri ribu. Ribu nta n'ikibazo rigata dufite, ntacyo tuba dufitanya ko ntiturabere, ntitwiyitabere. Ntuzumve yuko kanaka bamuhamagaye nurangiza wumve ko impamvu we bataguhamagaye ari uko uri umwere. Ahubwo ni kwa kundi umubyeyi ntabwo buri uko umwana yikubita, buri uko umwana akoze ikosa siko wamukubita. Habamo bimwe umworohera ukamwihorera, ukamwereka yuko yabikoze nabi.
rero ntabwo njyewe ntekereza yitesheje agaciro cyane cyane. Ntabwo ibyo tuvuga ubundi twe tumeze nk'icyapa. Icyapa nicyo kikuyobora kitavuye aho kiri. Ntabwo ibyo mvuga njyewe hari igihe njyewe nanjye ubwanjye binanira kubyubahiriza iwanjye mu rugo, cyangwa naba nanakubwira gutyo ugasanga ni nanjye usakuza kurenza abandi bagore bose, cyangwa ni nanjye ufuha. Ariko ibindimo kuko nzi ko atari byiza, ntabwo nkeneye kubikugaburira. Reka mbyihamanire kuko ni kamere yanjye, ariko kamere yanjye ntabwo inyibagiza yuko icyiza ngomba kucyita icyiza. Ntinanyibagiza ko ikibi ari ikibi. Tubikora kuko ari kamere, ariko ntituyobeye ko hari ibyiza. Wari ujya ureba abantu, ujya ureba umuntu ushaka kuvuga ati uriya muntu agwa neza, ni imfura. Buriya abantu babi bazi kumenya abantu beza, bazi kumenya abantu bagwa neza. Abantu babi, umuntu mubi, umuntu mubi niwe muntu ushobora kubwira ati uriya muntu ni umunyamahoro, agira umutima mwiza cyane. Ukibaza utakuse kumushima, byibura wateye ikirenge muke. Ese we bikunaniza iki? Si uko nawe abyanze, ahubwo niko aremye. Cyangwa biterwa na sosiyete abantu agendana nabo. Rero umugore rwose namugira inama yo kwicara ugashaka umugabo wawe mukabana, cyokoze n'umuzana izo kondisiyo urimo uzana kuri Sandirina. Urumva hari igihe n'igihe mwishakanira n'abademobe babaye mu gisirikare, cyangwa se ugasanga wowe urashaka kugira ngo mujye kuri social media guterure, akakubwira ati inshuti yanjye ntabwo njyewe mbishoboye. Ariko urumva, ugasanga wowe amarangamutima yawe n'ibyo ushaka kwereka abantu, wa mugabo ntabwo ariyo kondisiyo abamo. Urumva, ntabwo aba muri kondisiyo yo kumva ko azajya kuri YouTube akaguterura wuba amavideo asohoka agusoma, cyangwa akwisobanura. Ibyo bintu byo kujya kwisobanura, icyambere cyo Foredena, ibyo bibi bye, ubwo buraya bwe niba nabufite koko nk'uko abantu babuvuga, sibyo? Ibyo arabizi, arabimenyereye. Abo bagore arabazi ko bagomba kuvuga, ariko ntabwo amenyereye yuko abaza kumuvugira bagomba kumutegeka ngo ngwino umfate akaboko ba bandi bambone. Ibyo ntabwo abimenyereye, yimenyereye kubaho gikoboyi. Abantu benshi nabonye babyakire mu buryo butandukanye, ariko iyo usoma nk'ibitekerezo, kuko akenshi ibitekerezo byatanze ku nkuru biba bisobanura cyangwa se bigaragaza uko bayakiriye. Turahera ari comment ya mbere irimo hano, iravuga ngo Ferdinand aricara akarira ngo abaye kambiso muko byanditse, abarihangana. Ngo Ferdinand aricara akarira ngo abaye ingegera kwa nyirabukwe, gusa se yabaye ingegera ku isi hose kuko ntaho bitageze. Gusa se yabaye ingegera aho ngaho gusa kuko ntaho yabaye ingegera ku isi hose, ntaho bitageze. Na hano USA ku bavuga ikinyarwanda cyangwa abacyumva, Pastor Mutesi wihisha abantu bakomeye ngo yitwa Gloriosa Gahongayire, nawe wanditse iyi comment. Undi yongera andika ngo ese ko watwigishije guceceka mu kigeragezo, none nkaba mbona warwanishije amagambo. Ibyo nibyo byandi nakubwiye, arimo arashakira icyubahiro mu isoko. Hano kuri iyi mihanda ni isoko rigari, ni isoko rinini cyane utashakiraho icyubahiro ngo bikunde, kuko abantu bose rega uko wabigenza kose nibyo nagusobanuriye, nta cyakuraho yuko watwaye umugabo w'uriya mugore. Urumva, nta kintu cyabikuraho. Kuba rero nta kintu cyabikuraho, hari ikintu ureba ukabona utakibonera igisubizo, amahitamo akaba guceceka. Icyambere ni uko umugabo umwicaranye akaba guceceka. Erega nuriya uri kuvuga, erega nepo reka nkubaza, mwebwe muri kumva ngo uriya mugabo uriya mugore ngo umugabo ntiyamutaye ngo ntago basezeranye, yaramutaye mu buryo bwe, ni umugabo we bari babanye imyaka 2, none n'uwo babanye amezi 5. Urumva, umuntu ashaka kuzana akakubwira ati ngiye nabanye n'umugabo amezi 2 turatandukana, ntaba ari umugabo wese, ntibaba barabanye se. Uriya rero niba batarasezeranye hano mu gihugu se bangana iki? Sibo benshi.
none se ugira ngo leta ibambura agaciro kuko batabanaga? urumva baba babana nubwo baba bataragiye muri ya mategeko ariko baba babana. rero mwishaka gupfobya uriya mugore afite agahinda, afite umubabaro, biriya byose ariko bivugishwa n'iri terabwoba. ntabwo ngewe numva iryo terabwoba urarizana ku muntu kubera iki? ubundi ni ukubera iki? Mutesi ni uwa mbere buriya ngewe maze kubona yuko uriya mugore niwe muntu uzana ibi bibazo byose kuri social media, niwe muntu ubyihamagarira. oya niwe muntu ubyihamagarira. buriya reka nkubwire, ntabwo natinya kuvuga ko mama Sharirene ari intwari. n'umugabo wamurongora iki n'umugabo nanjye ariko ndabibigisha. n'umugabo wamurongora yaba yizeye ko uriya mugore umutungo azamusigira utazaribwa n'abandi bagabo, yaba yizeye ko uriya mugore ashinze ahamye atajarajara, kuko iminsi amaze yaratandukanye n'umugabo. nawe yakaba yari muri ba bantu twumva ngo yashatse umugabo byaranze, ariko uriya afite isomo yakuye ku mugabo. uyu impamvu ryamubereye iki? ryamubereye akabando k'iminsi ko kubanza agaha agaciro umwana yabyaye. erega uko ukomeza ushaka umugabo niko umwana agutesha agaciro. niko umwana agutesha agaciro. ejo bundi nareba hari ukuntu umuntu akomanga none ugasanga bwa bwana butoya burarungurukira mu idirishya, wundi avuga ko ubundi nk'ubu nakwizanira umugabo muri aba bana ntibarara bamwirukanye. urumva rero nugira izo mbaraga akamuzana, ajya amenya ngo hari icyo ari kwangiza ku bwonko bw'umwana iyo umwana atari se w'ababana. urumva babana icyambere cyo ntibabisanzwe, baba bameze nk'abatari iwabo. kubera iki? kuko wabazanyemo iki? wabazanyemo ikindi kintu. ubwo Mutesi yakibyarana na bari abagabo bose batanu, bane nako batanu, ariko batanu mu bakuraye, batanu bakuye ariko numva bavuga ngenzi batatu, ntabwo batanu mbazi pe, sinjyamo ntabwo njya ngo reka inkuru, ariko reka mbanze nkubaze ikibazo. sinabonaga ari kurira kwa Samson. uretse nkubaze ikibazo, uremera yuko iyi saha tuvugana Mutesi nawe ari kwicuza icyatumye Rusagara amwita umugabo we? kuko ari kujya mu mubare w'abantu batamushatse. urashaka icyo abadiaspora batanga ukemeza ko umuntu ari umugabo wawe, hanyuma wagera muri bya bihe byo gushaka umugabo ukamukura muri wa mubare w'abagabo. uriya ntabwo ngenda kubwiye ngo nawe ubwe ku giti cye, nawe ubwe ku giti cye aho yicaye yicuza impamvu yavuze ko Rusagara ari umugabo we. numvishe bavuga ngo umugabo mutasezeranye ntabwo ari umugabo wawe. none se ubundi ndashaka kubaza, niko bamwumvishe bavuga. njyewe ndashaka kubaza Korode. si ureba Korode buriya? tuve kuri Mutesi tujye kuri Korode na nibishaka. buriya Korode azashwana na Mutesi mwumirwe. muzumirwa bigeze biyungara kunumvaga mwavuga muri iyi minsi arimo kumuvugira. umva rero ikintu kizatuma bashwana. Korode buriya umutima umeze nk'uw'abana. ni cya kibaho bandika bagasiba. uri kumva? ni cya kibaho bandika bagasiba. urumva? ubwo rero reka nkubwire ukuntu bazashwana. ni ukuvuga ngo kumuvugira, niba Mutesi bari no kuvugana, ari kumukoresha muri ibi bihe afite izi ntambara, ariko namara kuzivamo ntabwo Korode bazongera kubana nk'uko babanaga mbere. ntabwo azongera kumubitsa amabanga y'umugabo we nk'uko yayamubitsaga mbere. kubera iki? kubera yuko hajemo agatotsi kuko ajya amumenera amabanga. rero Korode we ari kubikora ameze nk'umuntu ushaka kugarura icyizere Mutesi yari amufitiye mbere ngo arebe ko cyakongera kugaruka. nyamara najya gukora ubukwe ntagutumire uzarara umennye imiceri. najya agira akantu akora, kandi wari uzi ko mu buzima busanzwe yarakubwiraga akantu kose, najya agira akantu akora atakubwiye uzahita ubona ko cya cyizere cyatakaye. n'iki gihe cyose umaze uvuga ku bwawe wicuze kikubera igihombo, nurangiza utangire twumve ngo Mutesi niyicare hasi mushyire hasi. mushyire hanze. urumva?
rero icyo inama namugira ni iyi, buriya nta mubano ugifitanye na Mutesi, usibye mwaramutse mwiriwe Yesu ashimwe, ariko ubundi nta nubwo azongera no kukubwira amabanga ye. Ntayazongera kukubwira. Buriya icyizere iyo cyatakaye ku muntu biba byarangiye. Urasosanga rero bamuhera audiora yamugezeho gutera ko numva Diana atayitanga. Niba ari Sandrine. Sandrine atayitanga. Wese ko ari ingegera ku cyo watayitanga kugira ngo yumvikanishe yuko umugore nyine. Erega buriya hari ikintu utazi, uko buriya tushaka kwicarana ukavuga nkajya ngerageza nkakubitamo ijambo rikwereka ko turi kumwe. Ukavuga uti umugabo yarandembeje, umugabo ni mubi, umugabo arankubita, kugira ngo utaza gucika intege mu mivugire yawe. Nanjye nkashyiramo yuko hari igihe namaranye imyaka 3 nawe twaratandukanye. Nakubitamo ako kantu ugakomeza ukendereye. Iriya video ntabwo wamenye wayishyize hanze, ariko ibyo ari byo byose ntabwo nta kintu iri kwangiza ku buzima bwa Sandrine, ahubwo ifite ikiri kwangiza kuri Mutesi. Nyinshi cyane reka turifashisha zimwe muri komezi ku kiganiro cya Pastor Claude. Hari wanditse ngo nyoberwa Imana mukorera ari iyihe. Iyo jambo rirakomeye. Ubundi byagenze gute ko umukozi w'Imana twazaga hano turi kumuvuga ibyiza cyangwa se uburyo yigisha neza ijambo ry'Imana, uburyo yakuye abantu mu mirimo mibi, uburyo yakuye abantu mu byaha bakayoboka umurimo cyangwa se bakayoboka Yesu Kristo, bakamwemera bakanamwakira mu buzima bwabo. None uyu munsi turaza hano dusanga abakozi b'Imana bari kuburana ubusambanyi. Oya, ni sinakubwiye se ko insengero zaba ari indererezo ndaya. Buriya ntabwo nzi, ariko nabona none ndayigomba gushaka indi ndaya. Ni comment nabonye yanditswe n'uwitwa ngo Hadija. Oya, reka nkubaze Nepo, ibyo bintu ariko ngira ngo nabigusobanuriye. Nakubwiye ngo mu ijuru hazajyayo watsindiye irihe soko kugira ngo batubwire natwe tujye mu marushanwa. Kuko niba umuntu aburana ati nge ndi mwiza, wowe uri mubi, aba diaspora urabashuka, uyu nawe akaza ati ndi mwiza, bigaragara ko hari ugupiganwa. Ahubwo niba tubwire ngo isoko umuntu azatsindira nizikora ibihe bikorwa kugira ngo natwe twinjire muri ayo marushanwa tutazasigara mu isi. Aba bakozi b'Imana rero uri kureba ni indambi bagira ko, kuko urabona nibishaka uburyo Claude arimo kumuvuga, ntabwo ari kumuvuga kubera Mutesi. Ahubwo ni kwa kundi kuvuga ngo uriya araje avuge ko ari umuvuga butumwa ari we muzima, nanjye ejo bikora iki? Nanjye ejo ibyanjye bipfi, ari njyewe waruzwi. Ikindi cya kabiri hari akantu nabonye, ntimurabira muvuga ngo Mutesi yazanye nde? Yazanye nibishaka kuri YouTube. Avuga ko ari n'umukozi w'Imana, akanamwemera cyane, avuga ko anamwemera. Ibyo bintu bisobanuye iki? Bisobanuye ngo aba bantu baricara bakagambana uburyo bagiye kujya kuri social media bagakuramo abantu amafaranga bakayagabana, noneho umwe yamara kumenyekana ku ruhande rwe agatangira wa wundi wamuzanye agatangira kubona yuko diro zakoze iki? Zapfuye. Ibyo bapanze. Kuko ngewe hano ngende kwibaza ubundi nibishaka hari ikintu ushaka kumubaza. Ngiye bura niyo nanamureba hari igihe mba mbona n'ubwonko bwaratandukanye n'umutwe. Ni gute ushaka kumbwira ngo niba uhanuriye umuntu agomba gutegereza ayo masezerano Imana yamuhaye, ariko ntago ari by force yuko ugomba kumubwira ngo hagarara umutima, uhagarara ibihaha, utegereze icyo nge navuze. Icyo gihe ushatse kuba Imana. Nisi umuntu aguhanuriye ati uzashaka umugore w'umuzungu, ntumushaka nka nyuma y'imyaka 3, uhita umushaka ako kanya. Nose kuki nibishaka ko Mutesi yifata agategereza iryo sezerano, wahamuretse akabarongorwa. Iryo sezerano rizazira agatandukana n'uwo mugabo agashaka uwo nguwo. Imana yavuze iravuga. Niba wemera ko ivuga rero nta by force iri aho ngaho ngo ihagarara umutima, ubwo icyo gihe ushatse kumubwira ngo ni ngewe utegeka. Nicyo kikwereka ko rero ashobora kuba bafite uburyo baziranye baryaga aya mafaranga y'aba diaspora. Nuriya arajya kumushyira hasi akibuka ko nawe hari akantu kari bukora iki, kari bumufate.
urumva aravuga ibyamutese akagenda bigoreka atya ariko nawe ntakora iki, ntashake kwishyira, abivuze neza akabyerura bose twasanga twabishyira mu gatebo kamwe, ariko kuko ashaka kwerekana uruhande rumwe hari ibyo ari bukora iki, hari imirongo ari bugenda asimbuka agwe mu wundi, asimbuke agwe mu wundi. Urumva rero njyewe icyo nzi cyo ntabwo ngiye ntekereza yuko rwose iyo Imana yavuze ngo ndahanuye ngo zaba iki n'iki, ntabwo ngewe ntekereza ko umuhanuzi aba agomba gufata kuyoboza abantu inkoni y'icyuma, ashaka kuyoboza abantu benshi rero wenda nuko abantu bakunda kubitambukaho cyane. Mbere yo umukozi w'Imana yajyaga wenda tubwe pasiteri yajyaga nko ku bitaro cyangwa se muri serivisi zindi ahuriramo n'abantu benshi, rimwe na rimwe y'umukozi w'Imana pasiteri cyane cyane ukamubona waramuhagurukira kuvuga ngo reka negereyo umukozi w'Imana cyangwa se umuntu wiyubashye wo nubaha cyane araje. None uyu munsi none bazajya ajya muri ku bitaro cyangwa muri serivisi, yaba ari mu isoko yaba ari mu kandi kazi, nibahuramo ahita yibuka ko ahubwo wa mugore amuzi kuba yaratwaye umugabo w'undi mugore, noneho wa mugore wavuze ko ari indaya, noneho wa mugabo wiwe bavuga ati azura afite umugabo wari indaya ya runaka. Cyagize gute muri iki gihe uko buriya wifashe imbere y'abana niko bagufata. Urumva impamvu buriya umubyeyi yitwa mama, umubyeyi w'umugore yubahwa, ni ibikorwa aba yagaragaje mu bana. Ntabwo bivuga ngo kubera ko ngewe ndi umubyeyi w'umugore nkaba narabyaye, ntabwo ari igisobanuro cy'uko nzubaha mama kandi atarakoze inshinga abantu ngo aze kugukangisha ngo nanjye ndashaka kwikurishamo, cyo koze ubwo Bosco nawe muhaye inkuru azavuga ubutaha. Urumva mugani wa Mutesi, nanjye ndashaka niba bajya banayigurisha mumbwire naho bayigurisha, ariko nayo nkishaka. Ntabwo ibyo naza iki, niba hari aho bayigurisha impyiko se zo ntibazigurisha, mutubwire iryo soko. Nanjye ndayifite kandi yanjye ivamo impanga njyewe, ariko njye mvuze pasiteri simvuze umuntu runaka. Uvuze pasiteri ntabwo uvuze abapasiteri. Ubwo rero uwo bigenewe arabyumva. Noneho rero urumva ko babaye abantu binda, kuko batarabaye abantu binda ntabwo ushobora kumbwira ngo urajya kuri social media uhangane n'umuntu. Ngende umuvugabutumwa, ibyo mvuga nibyo bizima, ibyo mvuga nibyo byiza. Ngaho noneho bafite ukuntu bazanamo n'ibintu by'amoko. Ngaho umugore yacuranze indirimbo z'icyunamo, uriya mugabo aragenda, ngaho ni ikigarasha, ngaho ni ibiki n'ibiki, ugasanga ibintu byose byabaye rwaserera. Ntabwo inkotanyi ibyiza zakoze ntabwo zigeze ziteganya ko cyangwa ntizigeze zishaka ko bizaba igikangisho mu baturage. Sinumva wowe impamvu rero uzana ibyo bikangisho mu baturage by'uko uri mwiza cyane, perezida wacu ibiki n'ibiki, ugaca amakazwa. Ubundi njyewe ntakagujwe kuriya nahita nanakujyana no kugufunga, kuko abo naje kumenya ko ari nabo barwanya n'igihugu. Urumva mujye murwana ibyo byanyu bya pasiteri, ubwo leta uburyo izarwana iyo ntambara simbuzi, ariko ibyo bintu byo kuzanamo wowe uri ikigarasha, wowe ugira gutya, wowe njyewe ndi mwiza. Uri mwiza. Ibyiza by'inkotanyi ntabwo ari igikangisho mu baturage, ntabwo ibyo bintu yigeze bishaka, ntigeze nabikora. Mujye murwana izo ntambara zanyu, urumva, ariko ibyo kugaragaza ko uri mwiza ari wowe igihugu cyakarebeyeho urugero, ibiki n'ibiki, kora ibyo ukora. Baragusaba gutanga amahoro, baragusaba gukora ukiteza imbere, baragusaba gukora ukagira aho ugeze igihugu cyawe, ukagira aho ukivana, ukagira n'aho ukigeze udategereje amahanga. Ariko mwe muri kuri social media muririrwa muburana mutonganira abadiaspora. Nta munsi wari mwe ndumva aba bantu iyo batongana bagusha ku badiaspora. Ubundi abadiaspora nibo twereka ibi biganiro gusa. Ikikwereka ko ari indambi ni ukuvuga ngo aravuga ati uriya ntago azi gusenga ni njyewe ubizi, uyu nawe ntago azi gusenga ni njyewe ubizi, ibi gutya na gutya, gutya na gutya. Urumva wajya kumva
bagushije ku ba diaspora urimo urashuka aba diaspora barakwizeye wavuze turimo urashuka Jennifer cyangwa urimo urashuka kanaka uri hano mu gihugu kuki mugusha ku ba diaspora aba diaspora nibo twe tubwira gusa niyo mpamvu buri ari nk'uburyo wenda kuko abantu benshi bazi ko abanyarwanda cyangwa se abandi bari mu bihugu by'amahanga bazi ko bakize byarangiye abura akenshi abo ngabo oya winjyana hirya ndakwiyamye ahubwo aricara akavuga ati nkurikije icyo aba diaspora bampaye dore nuriya araje noneho umwanya nari ndimo wuko ngewe ndi pasiteri cyangwa umuvugabutumwa uyu nawe navuga ibirenze ibyanjye baramuhangana iki noneho ugasanga ahubwo murimo murarwanirira n'ibyo mudafite naba n'abaturage umwe arakubwira ati dore twapfuye metero 2 yarazitwaye mudugudu akajyayo guhangana nakakajyayo gukemura ibyo bibazo by'abaturage bahanganye akareba metero ntago ari zawe zitandukanye n'uyu noneho mwebwe murimo murarwanirira n'umugabane murarwanirira umugabane mudafite uva mu ba diaspora Erega ntago ari bose bawugira erega buriya reka mbaze nkubwire uzi ko aba diaspora bataratanze izi nkunga bataragiye bazitanga kuko iki kintu turimo kizi ntambara ubona na abapasiteri burya kiraturuka ku bugira neza bw'aba diaspora kuko utazi icyo baguhaye ntabwo waburana ugira ngo wirukane mugenzi wawe ave kuri YouTube ariko kuko uzi ko hari icyo wahakuye ni nayo mpamvu ukora iki nayo mpamvu kubaza kukirwanira ni nayo mpamvu ngira Sandrine inama ngo vayo kuri YouTube ukora ibiganiro nitakora ku mugabo wawe nawe uyicareho uba umunyamuryango wa YouTube urumva nawe uzahabonera umugabo nk'uko abandi bahaboneye umugabo hano se batangira abagabo hano batangira none so bose bari kuvayo ariko buriya rero ngewe uriya mugabo namuciye n'amazi buriya arakantu uriya mugabo wamutese ari muri ba bagabo bicara akavuga ngo ariko sha uriya mugore ko ndeba avuga kuriya kandi barabidukora wa mugore ko ndeba avuga n'igitsure kuriya ko ndeba yihagazeho uhamutereta ubundi nkareba ko bikunda bikarangira gushotseho nuko n'abadiaspora buriya benshi barabikora umugore ko ndeba avuga n'igitsura ubundi uyu mugore numva avuga ngo ni umusirikare n'iki washaka uburyo mugusha hasi cyangwa nkamwemeza nkareba intege nta muntu utagira intege nkeya mujye mwitonda nta muntu ubaho utagira intege nkeya nshobora kuba mvuga ibi nanjye intege nkeya narazigize urumva ariko bikavamo isomo ry'uko ngomba gukomeza gukomera atari umugambi wo kuvuga ngo ndakomeza bya bindi cyangwa se abona aguye cyangwa se abona agize intege nkeya ngo ndahakomeza rero nta muntu utagira intege nkeya ibintu byo kujya mureba umuntu mukareba ubushongore bwe mukareba uko avuga mukareba igitsure cye wowe ukamwiyongoza ubundi Fredina nibwo buryo yakoze iki kandi noneho yumva wa muntu afite inyota ni gute waba ufite imana iri muri wowe ukaza kugaragaza inyota y'uko ushaka umugabo kandi hari ijambo ry'Imana njye numva rivuga ngo umugore mwiza umugabo mwiza umuhabwa n'Uwiteka urumva vuga uti nta mugabo mfite ariko inyota iyo ugaragaje inyota urumva unywa n'ibiziba iyo ugaragaje icyaka cyane ntabwo uruhira kumenya ko amazi atetse cyangwa adatetse iyo ugaragaje inyota cyane nturobanura amazi nturobanura ngo aratetse nturobanura ngo ntatetse ariko burya umuntu ashobora kugira inyota y'ikintu runaka ariko muri we akihagarara akavuga ati aho kugira ngo nzagire ingaruka yo kurwara ibicurane n'umutwe reka nihangane ngere mu rugo nywa amazi atetse rero Mutesi yagaragaje inyota kandi inyota ye ntazi kuyikontorora ahubwo ararahuza ibyo abonye byose ntabwo uzi kugira ngo umuntu avuge ngo ngiye gukora agashya cyo koze kari akantu karandangije pe singiye kukubeshya uzi kugira ngo umuntu akwereke ko agiye kuzana agashya mu bantu najya kuzana zane umva mana yanjye asange umva umugabo ari ku karubanda kurenza uko kariho buriya kiriya kintu nubwo yihagararaho akavuga ko cyamuciye intege
ntabwo aho umuntu aririra ntabwo umuntu ahabona, ariko tubona aho umuntu yiyemera. Ushobora kubona aho umuntu avuga akiyemera akavugana ubushongore n'ubukaka, urumva, ariko ntabwo aho umuntu aririra ntabwo umuntu ahareba. Emera ko nawe waguye mu ntege nkeya. Iseje ubundi nabonye akora n'ikiganiro avuga ko ngo agiye kwivuza ashobora kuzamukuramo nyababyeyi. Ibyo ngibyo nabonye ngo hari amajwi yahaye Bosco, nka Bosco kumwoherereza, nka Bosco kumubwira koko ngo mwana wanjye ngo ejo ngo bazagira. None se ubundi social media ni iki? Social media kuki mushaka kuyizanaho abamarayika? Imihanda ibaha abasazi n'abazima. Ibyo rero byo kuza mwigira beza, umuntu we warivugiye. Iyo uvuze nyababyeyi ukavuga uti erega buriya reka nkubwire Nepo, ngira ngo nanjye nibyo nzanabagwa, kandi iyi ni inshuro ya kabiri ngiye kubagwa. Ibi byimba ku bagore ni ikintu, ni uburwayi busanzwe. Rero iyo uje imbere ya kamera hano ukaza gutera abantu ubwoba ngo bagiye kumbaga ngo ikibyimba mu nda, hari ababyumva bakumva warakomerewe, nyamara 1/2 cy'abagore batuye ku isi iyo ndwara barayirwaye. Bagendana nayo. Rero kuza kugaragaza amarangamutima y'uko ugiye kubagwa icyo kibyimba, n'abakobwa barabirwara. Urumva? Mbese ni nk'indwara y'abagore, ni nk'indwara y'abagore pe. Rero ntabwo umuntu azaza urayimugurisha. Iyanjye ni original. Urayimugurisha ko n'umuho ngo ntafite. Arayifite. Ibyo erega reka nkubwire njye Jennifer, ntandukanye. Kamarada akora ikiganiro avuga ngo bamubaza nyababyeyi. Oya njyewe ntabwo ikintu buriya uko byagenda kose ntabwo njya nkunda kuvanga nka biriya muvuga ngo abagabo 5 nk'abo pe. Ntabo ni uko akunda abantu bakabya. Icyo koze icyo twemeza. Ese Korode hari ikintu ushaka kumubaza? Ubwashize baravuze ngo Rusagara kuko mutumvikanye, Rusagara si umugabo we, ariko kuko uyu munsi mwumvikanye yapfushije umukunzi. Rero mujye mwibuka n'amagambo byibura mwavuze, muyagumeho, kuko ni nayo atuma mutagaciro. Buriya no mu rukiko iyo ugiye ukavuga uti bururu basubitse urubanza uzagaruka ku itariki 20. Garuka rero wongera uvuga uti bururu, ibyo wavuze ubushize ntabwo bihuye. Turasubitse ejo bundi wongera bururu. Urumva? Nuko nguko umuntu agenda yivamo. Ibyo yavuze ntabyibuke, ariko n'ujya ujya kuvuga ujya ubanza muri wowe wandika ibyo ugiye kuvuga, ku buryo niyo umuntu yabikubaza usinziriye uzabisubiramo. Ariko iyo ukomeza unyuranya amagambo ni kutagaciro, ni ku rubanza ni ku rukiko rugusubikira imanza. Kuko ibyo wavuze uyu munsi si ibyo wavuze cyane akenshi. Kano kanyababyeyi ko karantunguye kabisa. Ibyo ni ibisanzwe. Ariko buriya akenshi siyo bitaga ngo hari babyita gute, inkondo y'umurara. Ntabwo mbizi. Ndaga numva baza gukingira mu kigo cy'amashuri, baje gukingira inkondo y'umura. Ntabwo nzi ibyo bintu niba bihura, ntabwo, ariko ndi kumva ngira ngo birasahari. Biriya rero reka nkubwire Nepo, nanjye pe ndi mu bantu bazajya kubagwa, ariko ntabwo nashyiraho ibikabyo ngo umuntu numve ko ngo weda bazanca n'ibihumbi 300. Ariko ushyiraho abandi ibikabyo wumve banciye miliyoni ibihumbi bingahe. Urumva? Ni uburwayi busanzwe. Niba umuntu ashaka kugufasha nagufashe kuko ashaka kugufasha, ariko yigufasha kuko wazanye igikabyo, cyo kumva yuko ufite uburwayi buri mu nda. Munsengere ndapfuye nzajya kubagwa. Iyo ni indwara y'abagore. Urumva? Ni indwara y'abagore, bakubaga ikibyimba kimwe ikindi kigasigaramo, ejo bakongera bakakubaga. Usibye ko nanjye ndi nkawe ntago nabivamo, bazakuremo poberi bajugunye. Ntago byavamo. Uhebye nyababyeyi. Noneho uzi nko ku bantu batigeze batakunze kubyara, nibyo biba bitungiye. Batigeze bakunda kubyara. Nubaga henge mfite ushaka gusanga ari icyo gihe ibintu biba bifashe, ariko ubundi iyo ni indwara rwose. Nta mugore n'umwe wajya kwa muganga ngo yisuzumishe babure ko, mbese ushaka kujyana abagore 100 akavamo umwe. Wamubwira iki se Mutesi wavuze ko agiye kwikuzamo nyababyeyi? Uyu munsi akaba atatubwiye niba yaravuyemo cyangwa yicaye cyangwa igihari.
none se ubwo uriya niko mugabo numvise kamarade avuga ndi gukotinga ibyo bavuze none se nkubaze nase wa mugabo ntabwo bazabyara ahungu n'akobwa cyangwa n'uw'ikiraka ariko nibyo Sandrine yavuze yaravuze ngo ashaka uriya mugabo ashaka umugore batazabyarana bagomba kuba bameze neza gusa bibanira icyo rero nicyo kikwereka umugabo uwo ari we icyo nicyo kikwereka umugabo ukunda kwirira no kwirebaho umubyeyi ugiye gufata umwana ugiye kumuta kandi nawe wamubyaye umushaka ubundi umugabo n'umugore iyo batabonye umwana umugore ababara cyane impamvu ababara cyane ni iyihe impamvu ababara cyane arashaka kukuvamo ideni ry'uko hari ibyiza umukorera kuko azi yuko ibyo bintu byazana umunezero ku mugabo we akavuga ati umugabo wanjye buriya asigarana ideni niyo umugabo yaba atabyara asigarana ideni ni nk'ideni uba umushyizeho ry'uko agomba kuguha umwana niyo mpamvu abagore benshi rero bagwa muri uyu mutego umugabo yaguha ibihumbi 100 ejo yaguha 20 ejo yaguha 50 ukumva yuko ugomba kumuhemba igihembo cy'umwana w'umuhungu cyangwa w'umukobwa ntiwibuke yuko wa mwana navuka ntagira icyo aguha umwana azagukonsoma byinshi igihe ukeneye wa mugabo ntabwo uzamubona ariko muri cya gihe utamukeneye niho azagaragara rero ubwo niba bose bashaka kuba barahuye bifitiye inyota yo kugira ngo bajye birangiriza ibibazo ariko badakeneye kubyara ariko kameme uwo mugabo njyewe mbona umugabo buriya mutanabyaranye byibura ngo mube mufite n'ako kana kamwe n'ubundi nta kibahuza usibye isezerano ryo kwa gitifu ubwo rero isaha n'isaha n'ubundi azajya agenda kuko n'ubundi isezerano buriya iyo umugabo iyo agiye kurongora umugore we bwite impeta ayikuramo ariko iyo agiye kurongora indaya impeta arayigumana ntayakuramo cyangwa ayikuramo cyangwa batamenya ko afite umugore reka kandi mubizi ko afite umugore none se ugira ngo ubizi ko kanaka afite umugore yaba akuramo iki kereka wa mugabo ugenda abeshya ngo ndi imfubyi ngo sinashatse umugore ngo byagenze gutya ariko hari abasambana akanabikubwira akakubwira tumva umva mukobwa urumva hari umugabo nzi yajyaga abwira abana b'abakobwa akavuga tumva sinzakubone wampamagaye mfite umugore ujye utegereza ngiye ngo uhamagare ujye muri gahunda zacu kuko aramutse akuyemo ya mpeta byarangiye ayisize ku meza kwa nde kwa wa mugabo kwa wa mugore ese niyo mpamvu batayikura ariko noneho yagera mu rugo umugabo ati impeta wayambuye ugira uti niyo mpamvu indaya muzirongorana impeta kugira ngo mutaza guhaguruka mwirukanka mukazibagirwa ziranahenda ziriya mpeta buriya ngo abazambaye niko nyine bambwira zahenda zitahenda igihenze igifite agaciro n'uwo muri kumwe ngiye kubaza ngo uzayambara ryari njyewe kumbe uvuga ngo igifite agaciro n'umugabo muri kumwe ubu si imyaka yose ndongowe ntayifite byambujije kuba umugore kandi kuyambara ninshaka nzayigura Nyabugogo nyambare uzabwira umugati ngo urunyame njyewe nyambara ngiye gukina filime ngiye no gukora n'indirimbo kugira ngo kuririmba nk'indirimbo y'urukundo noneho hari n'indi ngiye no gusohora rwose impeta nzayambara pe uzaba wayiguza Nyabugogo kandi ntabwo nagura ihenda kuko mara kuririmba iyo ndirimbo nkahita nanayijugunye kuko yaba iri kumbangamira nawe wigura bitatu ntabwo uzi ya 500 nayibaho se cyangwa y'igihumbi leta y'igihumbi ajya kugura ya 3 ingwana n'iki nyamara abandi aribo bazigurisha abantu bazunguza yego numva twasoreza hano mu kiganiro cyiza turi kugirana na Jennifer umumama mukunda cyane dukunda turi benshi Jennifer numva twasoreza niba ntacyo twibagiwe dusoze kabisa nta kibazo ntacyo twibagiwe ndibuka ko gahunda ariko bagushakira isoko riraboneka se batubwire muri comment uyangiye ntabwo nzi niba rijya riboneka ariko ndatekereza se ntibaboneka isoko ry'impyiko rya Nyababyeyi buriya ntaribahora ntaryo Nyababyeyi supermarket ubwo yaba ari supermarket isubu
simbizi reka maze ko twandikira babitubwire aho kugira ngo tujye tujya kuyijugunya tujye tuyiha abatayifite. Yego, reka ngushimire cyane ku kiganiro cyiza twagiranye. Nimero za Jennifer ziba ziri ku kiganiro. Wifuza kugira igitekerezo n'inyunganizi wifuza kuba wamugezaho, wamuhamagara kuri nimero yiwe ibone comment ya mbere, nimero ya Jennifer. Njye nitwa Nepo, tumwe na Claude kuri kamera. Imana ikomeze kubarinda kandi ikomeze isubiza ibyifuzo byanyu. Mwakoze subscription kugira ngo umuryango mugari wacu wanyu ukomeze waguke kugira ngo sinaho ugera. Uri agaciro cyane ugiye gutanga igitekerezo kuri kiganiro tumaze kugirana, kuko bisanzwe nkuko usanzwe ubikora. Imana ikomeze kukurinda.